Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Turacyakomeza rero urugendo twatangiye, urugendo rwo muri rozari, urugendo rwiza, urugendo ruryoheye benshi, urugendo rushimishije benshi. Ni ukuri ndashima Yezu cyane, ndashima n'umubyeyi Bikira Mariya kubera ukuntu bakomeje kutubumbatira mu rukundo rwabo. Aleluya. Mu kudatana kwabo bari kumwe natwe. Aleluya. Bantu benshi rero murimo kumbwira muti rwose rozari twari twarayirambitse, undi akambwira ati njye najyaga nyivuga ari ukwiririmba, undi ati rwose ati njye sinanayivugaga ngo nyirangize, undi mbese muri make ni ukuri hari ibyishimo, amina, by'abagenzi bagana mu ijuru. Hari n'umuvandimwe wambwiye ati rwose ati mwinjiye cyane mu idini, ati rwose ariko nanjye biranejeje biramfasha, ati kuko bituma amenya ibyo ntarinzi, ariko rero buriya ategereje rwose ngo ko tuzarangiza inyigisho nuko tugasubira hanze y'idini tukabona gukomeza urugendo, ariko nawe aranezerewe. Aleluya. Muvandimwe rero, ikikubwira abantu bagana mu ijuru nuko bagenda bishimye. Uwo muvandimwe nubwo abivuga gutyo ariko aranezerewe. Aleluya. Hari n'umuvandimwe rero mu minsi ishize wanyandikiye arambwira ati njyewe ndi umukobwa ukunda Bikira Mariya na Yezu, ariko nari nararohamye naraguye mu bayisilamu, mvuye mu Isilamu rwose ndagira ngo mumfate akaboko munzamure. Haleluya. Uwo rero nawe turi kumwe mu rugendo kandi aravuga ati inyigisho ndazikurikira n'ukuri zirandyoheye. Hari n'umuvandimwe wambwiye ati rwose ati nari kumwe n'umuntu ati numva ashyizemo audio ati numva irandyoheye, ndamubwira ngo mpa nimero z'uwo muntu. Haleluya. N'ukuri biraryoshye, biraryoshye kandi ni byiza yuko umwami w'amahoro adutegurira ibiryoshye. Uyu munsi rero muri rozari tugeze ku ibukiro rya kabiri mu mibukiro y'ikuzo, rivuga ngo Yezu asubira mu ijuru, dusaba inema yo kwifuza kuzajya mu ijuru. Inema yo kwifuza kuzajya mu ijuru rero twese turayishaka, ariko aho biba bikomeye ni ugukorera ijuru. Hari abavandimwe benshi rero bambwira bati turashaka kujya mu ijuru, turashaka kujya mu ijuru, ariko wenda ugasanga ko kujya mu ijuru bibaye ikibazo cyangwa se birimo ingorane kuri benshi. Ariko ngewe ngahumuriza buri wese mubwira nuko biri kose icyo wagambiriye mu mutima wawe humura uzakigeraho, upfa kuba wumva ko Nyagasani agushaka kandi ni ukuri kw'ijuru ririho kandi tugomba kurikorera. Aleluya. Amina. Twebwe rero ntabwo turi nk'aba bandi bavuga ngo ijuru twariherewe ubuntu, ngo nta mpamvu ari yo kurirwanirira, ngo nta n'impamvu yo kuriharanira, ngo twariherewe ubuntu. Twebwe ntabwo ari uko nguko tumeze. Twe turemera yuko ijuru twariherewe ubuntu, ariko kandi ko kuryinjiramo bisaba kurikorera, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo kuva ku bwa Yohani Batista ijuru riraharanirwa. Aleluya. Ijuru riraharanirwa ngo kandi abibyihariye ngo nibo bazaryinjiramo. Ubwo rero ni ukuvuga ngo niba ijambo ry'Imana ribivuga gutyo, ntabwo ari ukuvuga ngo nitwiryamire, ngo twisinzirire, ngo ubundi ngo tuzajya mu ijuru. Oya. Muri Kiliziya Gatolika tujya turirimba indirimbo abantu benshi bajya bakunda guseka, ngo abakristo Gatolika baravuga ngo baremewe kuzajya mu ijuru, ariko niyo tuzajya mu ijuru nidushimisha Imana, tukanga ibyaha byose, tukanga shitani. Haleluya. Hanyuma n'ibindi bitero byinshi bivuga uko tuzajya mu ijuru. Tuzajya mu ijuru rero nidushimisha Imana, tuzajya mu ijuru nitumera nka Yezu, tukemera ibyago nk'uko yabyemeye. Tuzajya mu ijuru nitwihanganira ibitugerageza mu isi. Hakaba n'indi ndirimbo ivuga ngo ninde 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 uza kiri wawe, nugendera mu butungane, agakurikiza ubutabera, nuvugisha ukuri k'umutima we, ntagenzura ibikorwa by'undi muntu,
n'ibindi bitero. Haleluya. Ninde rero? Haleluya. Ninde uzinjira kwa Yezu? N'uwo nguwo. Haleluya. Ntabwo ari kwa Nigireyo mu ijuru, ntabwo ari muri puberi. Muri puberi niho bashyira ibintu byose mu ijuru, rero ntabwo ari muri puberi. Rizinjirwa n'abariharaniye, kandi koko ngo hahamagarwa benshi ariko hakitaba bake. Birashoboka rero ko twaba turi mu bahamagawe. Niyo mpamvu nanjye mbavuga nti mureke dukomeze tubemo koko. Haleluya. Kugira ngo tuzabe mu bazaryinjiramo. Reka rero nkubwire muvandimwe, nkumara impungenge, naho ryaba rifite icyicaro kimwe, nurikorera uzakijyamo. Haleluya. Humura ntukavuga ngo kose ko zizajyamo bakeya, ahubwo reka ngo tubireke. Oya, humura. Humura, uko ryaba ringana kose tuzarikwirwamo, nta hatoya h'Imana. Reka rero dukomeze tuganire muri iri yibukiro, dukomeze muri rozari. Abantu bari muri rozari, ibitangaza biri gukoreka. Ngerageza gufata bimwe mu biri kugenda bikoreka. Hari abantu benshi bagenda banyandikira bambwira iby'Imana yabakoreye, ibyifuzo biraza, tugasenga. N'ukuri ibitangaza biri gukoreka, ariko hari igihe mvuga nti reka mfate byibuze nka 2 cyangwa 1 nyikoherereze, kugira ngo nawe uze gufata akanya, kuko ndabizi ko gusoma, abantu benshi ntabwo bafite umwanya wo gusoma. Iyi si nayo iradukwega cyane. Hari igihe imihibikano y'isi ituma tutabasha gusoma, ariko nanjye mfatamo dukeya kandi tugufi, nkavuga nti reka ntuguhe nawe uze gufata akanya usome, umva ukuntu n'ukuri twateteshejwe. Abantu benshi muri kumbwira muti ijuru ryaradutetesheje, kandi nibyo koko muvandi. turi abatesi bo kwa Yezu, twahishuriwe amabanga yo mu ijuru. Haleluya. Twarahishuriwe rero. Hari umuvandimwe ejo bundi wambwiye ukuntu bamutesheje umutwe. Umuvandimwe yaramwandikira amubwira ngo uwo Bikira Mariya mukomeza kuvuga, ngo umunsi mwageze imbere ye ngo akabihakana muzamera mute koko, ngo mukomeza kumubeshyira. None arambwira ngo ndebera koko ngo nk'uyu muntu, ngo koko uyu muntu yamusubiza iki? Namugane rero, izi nizo za mpaka bita iz'urudaca. Nujya kumusubiza murajya mu mpaka ariko zidafite icyo ziri buze guhinduraho. Reka rero nkumara impungenge muvandimwe watekereza gutyo, cyangwa uzahura n'impaka nk'izo ngizo. Reka nkubwire, Bikira Mariya ntabwo tumubeshyera ariho. Impamvu rero nkubwira ni Bikira Mariya ariho iri muri Bibiliya. Haleluya. Bikira Mariya mu bukwe bw'Ikana yarakoze kandi byarakunze. Kandi Bikira Mariya mu nzira y'umusaraba byarashobotse. Kandi Bikira Mariya munsi y'umusaraba twamurazweho umubyeyi. Ubwo se yakwihakana ate? Azavuga se ko kiretse nibavuga yuko iyo nzira y'ubucungurwa itabayeho? None se azavuga ko tutamuhaweho umubyeyi? Kandi munsi y'umusaraba Yezu Bikira Mariya yarahagaze ku musaraba, Yezu akabivuga, ndetse akabivuga aranguruye ijwi. Ayo ni amagambo make, abundi bavuga ko ari amagambo 7 Yezu yavugiye ku musaraba. Iryo rero ni rimwe mu magambo 7 Yezu yavugiye ku musaraba. Warangiza ukavuga yuko azatwihakana se gute? Ngo azabihakana ngo ukuntu ngo mumuhe icyubahiro ngo adakwiriye, ngo mugashaka no kumunyuraho ngo mugere kuri Yezu, ngo kandi none se ko ari umubyeyi wacu ngewe Yezu Kristo. Tugeze imbere ya Yezu ntamubwira ni wowe wamuduhaye ku musaraba, warabivuze, ni wowe rero, ni wowe gukurikira ijambo wavuze. Ntabwo yahakana rero muvandimwe. Ndagira ngo nkubwire ngo nuhura n'impaka nk'izo ntizikagutentebure, cyangwa ngo zikunamure. Kunamuka gushiramo imbaraga, kugenda wumva imbaraga zigenda ziba nkeye uri kunamuka. Izo mpaka ntizikakunamure muvandimwe. Haleluya. Umva ntuka. Haleluya. Nkunda Yezu Kristo rero. Nje haleluya, Yezu ndamukunda. Amina. Ndagukunda mwami wanjye, ndagukunda cyane kuko utabeshya. Haleluya. Ntubeshya. Amina. Ndagukunda ukuntu ukora birantangaza cyane. Ngewe njya ngukunda, nkumva ngomba kugukundisha n'abandi. Njewe merotse ku cyo gusenga mbwira Yesu ni tega amatwi nkubwire. Ndagenda nkamubwira tega amatwi, ariko nongere mbisubiremo. Nta kindi ngambiriye uretse kugira ngo abantu bakumenye. Niyo bakumenya nge ntibazamenye. Ngewe si ngombwa ngo umenye muvandi, menya Yezu. Haleluya. Kandi Yezu nanjye impamvu numva mfite ishyaka ry'uko wamumenya nuko ari mwiza. Haleluya. Ni muganga mwiza, aravura kandi ntabwo aca amafaranga. Amina. Za kanseri zirakira, abapfuye barazuka. Amina. Haleluya. Indwara zabuze abavuzi zirababona kwa Yezu. Amina. Mbese ubwo kuki ngewe ntakurangira muganga uvura? Haleluya. Ubwo rero iyo nkubwiye ngo jya kwa Yezu, umuvandimwe mbaza icyo nkubwiye, jya kwa Yezu. Amina.
jya kwa Yezu rero. Reka rero turebe Yezu Kristo asubira mu ijuru, tusaba inema yo kwifuza kuzajya mu ijuru. Haleluya. Iyo rero wifuza kuzajya mu ijuru, ni ukuvuga ngo mu yandi magambo uba watangiye n'urugendo rujyayo, kuko ntabwo wakwifuza icyo udashaka. Haleluya. Ubwo rero kwifuza kujya mu ijuru nayo ni ingabire, ni inema. Ubwo rero iyo nema tugomba kuyisaba, iyo ngabire tuyigire, twifuze kuzajya mu ijuru. Nitubyifuza tuzanabiharanira, kuko intambwe ya mbere ni ukwifuza, ni ukunezezwa n'ijuru. Ubundi wamara kunezezwa naryo ugatangira guharanira kuzarijyamo. Dusome rero mu ivanjiri yanditswe na Luka, umutwe wa 24, turava ku murongo wa 50 tugere kwa 53. Yezu ajyanwa mu ijuru. Hanyuma abajyana ahagana i Betaniya, maze arambura amaboko abaha umugisha. Igihe akibaha umugisha atandukana nabo, ajyanwa mu ijuru. Bamaze kumupfukamira, bagarukana ibyishimo byinshi i Yeruzalemu, nuko bagahora mu ngoro basingiza Imana. Ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Nuko bagahora mu ngoro basingiza Imana, kuko bari babonye ibitangaza Yezu yakoze, byatumye bishimira kugumana nawe, bishimira guhora mu ngoro. Guhora mu ngoro ni ukuvuga ngo bari banejejwe no kuguma kumva ibyiza bya Yezu. Haleluya. Bari banejejwe no kuguma hafi yaho Yezu, kuko bari babonye ubwiza bwe. Amena. Yezu rero yasubiye mu ijuru. Ntabwo ibi ngibi tuba tuvuga, ntabwo ari byo tuba dushakisha ngo tubihimbahimbe, ngo tuvuge ngo iyi ngo reka ngo tubivuge yuko ngo yaba yaragiye mu ijuru. Oya, niko byagenze. Haleluya. Byagenze gutyo rero ko Yezu yasubiye mu ijuru, kandi amaze gusubira mu ijuru n'ukuri yagiye amaze kubaha umugisha. Tujya tubona wenda abasenyeri bagenda batanga umugisha, ko kuriya bakugenda bakora ku kimenyetso cy'umusaraba, ukumva udasobanukiwe ibyo ari byo. Uwo mugisha rero ni nawe Yezu yahaye abigishwa b'igihe yaragiye gusubira mu ijuru. Yarambuye amaboko, aleluya, abaha umugisha, arangije abona kugenda. Ubwo rero ni ukuvuga ngo byarabaye. Ni nacyo burya muri Kiliziya Gatolika nicyo baba bigana iyo batanga umugisha kwa kundi. Ndizera yuko aho ngaho hasobanukiwe. Abantu benshi rero barambwira bati twari mu Gatolika ariko turimo buhumyi, twari mu Gatolika ariko tudasobanukiwe. Ubu rero ndahamya ko tumaze gusobanukirwa. Hari n'umuvandimwe umwe wambajije, ariko ubwo ndi kuvuga ibyo bambaza, mba ngira ngo nawe ngusobanurire mu yandi magambo. Umuvandimwe wambaje ati ko nari nsanzwe mvuga rozari, nkajya mu misa uko ndangije rozari, none se ubu ngiye kuyireka njye mvuga ishapuri imwe kugira ngo mpure n'abandi? Ndamubwira ntoya, maze ahubwo Bikira Mariya aratubwira kuvuga rozari. Niba uyishoboye komereza aho ngaho. Haleluya. Niba uyishoboye ukaba ushobora no kuvuga 2 n'eshatu n'enye n'eshanu, komeza. Haleluya. Ariko noneho Bikira Mariya abazirikana ko hari abantu badafite umwanya bitewe n'imihihibikano y'isi, nawe yayibayemo arayizi. Akavuga ati rero mwana wanjye, naho wabura n'akanyuge wihangana, ubone byibuze iminota 15 uvuga ishapuri imwe, izahura n'iz'abandi ibe rozari. Haleluya. Hari n'umuvandimwe wambajije ati se ko twajyaga tuvuga amibukiro yo kwishima ku wa mbere, ay'urumuri kwa kabiri, ay'ishavu kwa gatatu, ay'ikuzo kwa kane, nibwo tubireke? Ndamubwira nti rero icy'ingenzi ni ukuvuga ishapuri, nicyo cya mbere. Icya kabiri, niba wumva ushaka kwiyungikanya n'abandi ngo mubemo muri iyo shene ya rozari, ntako byaba bisa. Ariko muvandi, ni ukuri wenda tuvuga wari ufite ikivi, none bibaye ngombwa ko bakubwiye bati hari n'abandi bana bashobora kuza kuguhingira, nawe ukazajya kubahingira, bityo mugahinga hanini, ubwo se wabyanga? Uwo muvandimwe arahita ambwira ati noneho ati ngiye kujya muri iyo ngiyo, byibuze niyungikanye n'abandi ni byiza. Buriya isengesho rifatanyijwe hamwe ni ukuri rikora ibitangaza. Haleluya. Rikora ibitangaza ni ukuri. Kandi rero reka mbabwire bavandimwe, ibitangaza dukorerwa ntabwo ari ngombwa ko tubibonesha amaso. Ndagira ngo mbabwire ngo kuba duhumeka ni ibitangaza. Ndagira ngo nkubwire ngo ibi ngibi tubamo, nubwo twaba tutasobanukiwe uburyo tubibayemo, ni ibitangaza. Ni ibitangaza. Nge ndi kubona ibitangaza biri gukoreka hafi yacu. Ni ibitangaza. Nge ndi kubona ibitangaza Nyagasani arimo kugenda akora hirya no hino. Haleluya. Ari kubikora
kubera amasengesho yawe muvandimwe, kubera amasengesho yanjye, Yesu arimo gukora. Haleluya. Arimo gukora. Si ngombwa ko avuga ngo ibi mbikoze ngo kubera rya sengesho mwakoze ejo ari gukora. Haleluya. Nicyo cyiza rero cyo kuba ku mavi. Nawe uba uri mu mugambi w'Imana, nawe uba ufite umugabane mu cyakoretse cyiza, cyakoretse nawe uba ufite, burya uba ufitemo uruhare. Haleluya. Reka rero tugire uruhare rwiza, tugire uruhare rwiza rwo gukiza isi. Amina. Dukize isi. Reka rero dusome ibisobanuro. Bikira Mariya aravuga ngo muharanire kandi mushishikare kwifuza ijuru, mugire inyota y'ijuru, mwifuza ijuru, mushishikarire gukorera ijuru. Mu ijuru ntabwo bapfa kujyayo uko biboneye, ijuru riraharanirwa, ijuru rirakorerwa. Ijuru ntabwo ari nigireyo gusa, ahubwo nimuharanire kuzajya mu ijuru. Mugira amahirwe kandi mwarahiriwe, kuko mwabwiwe ko kandi mwasezeraniwe ko ijuru ririho rizabaho muzarijyamo. Mwabwiwe ko ari igitabo cy'ubugingo. Icyo gitabo nta handi kiri mu ijuru imbere y'Imana. Muharanire rero ko amazina yanyu aguma mu gitabo cy'ubugingo. Muharanire gukora ibyiza kugira ngo izina ryanyu ritazahanagurwa mu ijuru. Nimushishikarire kandi mushishikaze abantu bose kwifuza ijuru. Bagire inyota y'ijuru kandi bareke ingeso mbi. Bareke ikibatandukanya n'umwami w'ijuru n'isi uzabatwara mu ijuru. Mu ijuru ni heza cyane. Reba muvandimwe, nawe ako ndi kuganira, ariko reba ukuntu nawe ujya urimbisha iwawe, waba ufite udufaranga ukajya ushyiramo amatara meza, mbese reba nawe ukuntu uharimbisha ukahagira heza pe. Hari inzu nsigaye ndeba hano mu Rwanda, havuga ariko umva paradizo ni nziza, ariko banza iyi nzu nayo iba muri paradizo ubona ari inzu nziza koko. Ariko Yesu Kristo, aleluya, aherutse kuza arambwira ati ibi byondo byanyu ntabwo ari byo mbasaba, ntabwo ari byo nshaka, dore ibi byose ni ibyondo. Hati mu ijuru, hati njyewe mafite amazu meza ya zahabu. Aleluya. N'amazu ya zahabu. Ntabwo ari ibi byondo turemarema, ariko nagira ngo nkubwire, urebe natwe ibi byondo ukuntu tubiremarema bikaba byiza, tugakora amarange, tugasiga amatara meza, tugashyira mu nzu, wareba mu nzu ukabona rwose ari heza. Noneho tekereza aho Imana ituye. Aho Imana ituye ubwo hate koko. Imana muremyi wa byose. Kandi urebe ko biriya ni umuntu uba wabikoze n'intoki ze. Noneho tekereza Imana ivuga bikaba, yategeka bigakoreka, ubwo aho ituye hasa hate. Haleluya. Ni heza cyane, ntabwo twirwa tubishidikanyaho. Noneho Yesu nawe yatubwiye ati mu ijuru kwa data hari amazu. Haleluya. Ntabwo tuzatura ku gasozi. Ngo yaba adahari ngo mba mbajyanye tukajya kubana, ngo ariko ngiye kubategurira umwanya. None rero niba aragiye kudutegurira umwanya, nukuri nitwihangane tuzajyeyo, tuzajye gutura mu nzu za zahabu. Inzu nziza cyane Yesu Kristo yigeze kuyinyereka, yarayintambagije, narayibonye muvandimwe. Haleluya. Iyi narayibonye kabisa, narayibonye. Ndangije ndavuga nti utazajyayo rwose azaba ahombye cyane. Ariko muvandi, tekereza kubura isi ukabura n'ijuru. Uko utekereze nk'umuntu wakeneye mu isi, ariko no mu ijuru akaba atanditswe, ubwo urumva atari akaga. Yesu Kristo rero yanyeretse iyo nzu ya zahabu. Mana umva, ntabwo nabasha kubigusobanura kuko birenze ibyo navuga. Erega ni byinshi impamvu atanabitubwira muvandimwe, nuko birenze ubwenge bwacu. Utwo ubasha gushyikira ufata utwo ngutwo. Ariko njyewe narahabonye ko mbona ko ari ahantu heza cyane, mbese harashashagira. Urabona kuriya miruwari imeze, winjira ukabona ahantu hose urireba. Muri iyo nzu aho ninjiye nabonye ari uko hari hameze. Ugenda wireba ahantu hose, ariko utireba nk'umuntu uri kwinjira, ahubwo ubona ahantu hose mbese harabagirana, harimo imuri, harimo nta nubwo ari amatara, ngewe uko nabonaga harabonaga gusa, ariko udashobora kuvuga ngo dore itara ngiririye, ngo dore urumuri. Ari heza cyane. Rero ndahavuga ukavuga uti ubwo se hameze hati, ngushishikarije kuzajyayo. Haleluya.
ndagushishikaza kuzajyayo. Reka dukomeze rero tuganire. Abantu bararirimba ngo twaremewe kuzajya mu ijuru, ariko se abantu bose bazajya mu ijuru? Oya, ijuru rizagibwamo n'abarikoreye gusa. Ntabwo buri wese azajya mu ijuru ngo nuko ariko mubivuga. Uko mubiririmba siko bimeze. Ntabwo abantu bose bazajya mu ijuru, ariko nimwitunganya mukisukura muri ku isi, ijuru ryo muzaribona. Murasabwa iki kugira ngo murironke rero? Igisabwa rero kugira ngo turironke, dushobora no kugisanga mbere yuko dusoma wenda ibisobanuro Bikira Mariya yatanze. Reka turebe mu ivanjiri yanditswe na Luka umutwe wa 3 kuva ku murongo wa 7 tugere ku murongo wa 10. Haravuga ngo Yohani yabwiraga abantu bamusangaga bagira ngo ababatize ati, mwanyoko z'imirimo ninde wababwirije guhunga uburakari bwegereje? Noneho nimugaragaze imigenzereze ikwiranye n'ukwisubiraho nyako. Wiki noneho guhera uyu munsi nimugaragaze, haleluya, imigenzereze, ibikorwa bikwiranye n'ukwisubiraho nyako. Kwisubiraho urumva icyo ari cyo? Ndizera yuko wenda n'abatumva Ikinyarwanda neza aya magambo arajya gusa nayo wenda basanzwe bazi. Kwisubiraho ni uguhinduka, ni ukuba wabonye ko ibyo wakoraga bigayitse, noneho wowe ugafata umwanzuro w'uko ugiye guhindura. Haleluya, ubwo uba wisubiyeho. Wenda wari wafashe umwanzuro wo kugira iki n'iki, ariko umuntu akaza akakugira inama akakwereka uburyo nugikora bitari buze kuba ari byo, ukisubiraho ukareka cya cyemezo wari wafashe ugafata ikindi kijyanye wenda n'icyo ubwiwe. Haleluya, niko kwisubiraho. Kwisubiraho nyako rero Yohani Batista yavugaga ni ukwisubiraho bijyanye n'imigenzereze Imana ishaka. Haleluya. Kandi impamvu yavugaga ngo mwanya ko z'imirimo nuko bari abanyabyaha. Yabwiraga abanyabyaha ababwira ati muve muri izo nyoko z'imiri, muve muri ubwo bwoko buvumwe, muve muri ubwo bwoko busa nabi. Haleluya. Maze muze mu bwoko bwiza bugaragaza ukwisubiraho nyako. Ngo kandi nimwitwaze ngo Aburahamu niwe mubyeyi wacu, ndetse mbiberurire aya mabuye mu ruzi, Imana ishobora kuyabyutsamo abana ba Aburahamu. Haleluya. Amina muvandimwe. So uri kubyumva? Aya mabuye mu ruzi cyangwa se ibyo ngibyo, ayo masahani ari iwawe, ayo masafuriya, Imana ishobora kuyabyutsamo abana ba Aburahamu. Si ijambo se? Imana yarategetse ngo ubaho. Imana ishobora kuvuga ngo ndategetse ngo wowe ceceka, iriya safuriya ivuge, bigakunda. Haleluya. Hari ubwo twigeze kujya gusengera umuvandimwe n'ukuri wari warwaye indwara yo guterwa no kuvugwa kw'ibintu mu rugo rwe. Yajya koza isahani iti winkoraho, isafuriya iti mbese ngewe urandekamo kubera igisafuriya. N'ukuri bibaho. Twaramusengeye ibyo bintu biraceceka kuko hari imyuka mibi yari yamuteye, yego, ariko no kuvuga ngo bibaho. Hari umuvandimwe twakoranye warwaje umwana ararwara nawe arwaye imyuka mibi, ariko ndakubwiza ukuri ngo bafataga umusego wo mu ntebe ukitera hejuru, umusego ukavuga. Yego, umusego ukavuga. Uwo mumama yari amaye ubuhamya, aravuga ati nazaga ku marembo navuze ihoni urugi rukifungura. Imyuka mibi irabikora, urugi rukifungura. None niba imyuka mibi ibasha gukora ibyo ngibyo, mushaka kuvuga ko Imana yo mu ijuru itabishoboye gutegeka isafuriya ngo nivuge? None rero muvandimwe, ntuzitwaze ngo uri umwana wa Aburahamu ngo ngewe ngo mfite agaciro gakomeye, ngo nacungujwe amaraso ya ntama, ngo kubw'ibyo rero ngo ngomba kwiba, ngo nkica, ngo nkasambana, ngo ijuru nzarijyamo, ngo kuko ngo ijuru ngo twariherewe ubuntu. Reka rero nkubwize ukuri, nariya masafuriya n'ibyo izo modoka, ibyo bintu byose bishobora kuvamo abana ba Aburahamu. Nyagasani Yesu aravuga ati ntukitwaze ngo uri umwana wa Aburahamu, kuko nabira byose bishobora kuvamo abana ba Aburahamu. Ndetse mbiberurire aya mabuye mu ruzi, Imana ishobora kuyabyutsamo abana ba Aburahamu. Dore intore zirambitse ku mizi y'ibiti. Noneho igiti cyose kitera imbuto nziza
kigiye gutemwa maze gicanwe. Haleluya. Ndi gusoma buhoro. Igiti cyose kitera imbuto nziza, ntabwo ari igiti cyose giteye gusa, ikitera imbuto nziza kigiye gutemwa maze gicanwe. Inteko y'abantu ikabaza Yohana iti tubigenze dute? Ubwo bumvaga nyine bibafata, akaba ati turarembye, turashize, noneho birakomeye. Nawe akabasubiza ati, haleluya, tega amatwi. Wenda bishobora kuri kuvuga ariko se ngo ubuse ko ndi muri rozari, ngo ubuse ngo habura iki, umva. Ufite amakanzu abiri agabane n'utayafite, n'ufite icyo kurya nawe agenza atyo agabane n'utagifite. Haleluya. Niwumve ko ugomba, muvandimwe wanjye nkunda, niwumve ko ugomba guhora upakiye firigo yuzuye, ngo wumve ko ariko bizagenda. Hari umuvandimwe werutse kuma ubuhamya bunkora ku mutima cyane, arambwira ati kugira ngo mbone icyo mfashisha umukene. Nyine hari ukuntu abantu tuba tuzi ngo abantu bari mu bihugu byateye imbere ni abakire. Arambwira ati kugira ngo mbone icyo mfashisha umukene, ngomba kugira ibyo nigomwa, nkakora liste y'ibyo ngomba guhaha, nkavuga ngo ibi ndabikuramo. Akaba ari umumama nzi. Haleluya. Ndabivuga kuko niko bimeze. Yarambwiye ati mama, urabizi ko nonsa, ariko njya nigomwa amata kugira ngo mbone icyo mfashisha abakene. Haleluya. Akanywa mukaru. Ndamubwira nicyo se mwana wa mama, aho ngaho muri mu bihugu byateye imbere se mukaru mwebwe murazimira zikamanuka zikarenga ku muhogo. Hari ukuntu tujya dutekereza ko bageze iyo ngiyo hari ibyo mwibagiwe. Mukaru se namwe murazinywa? Akambwira ati mama, ndayinywa, ariko ikuzo ry'Imana rizamuke. Haleluya. Ati mbanzi ko n'uyu munsi niyo ninigomwa amata, atejeje bondi nzayabona. Ariko hari umukene utazigera abona amata namba, uzanywa amata kubera ko we wayigomwe. Ngiki cyo Yohani Batista yavugaga rero. Ufite amakanzu abiri, aheho ntabwo ari kuvuga ngo ufite amakanzu menshi, ufite abiri. Noneho wa muvandimwe mwageze naho kuvuga ngo ikanzu nari mfite reka nyikuremo nyihuriya muvandimwe. Haleluya. Urwo ni urukundo rero rw'abagana mu ijuru. Hari n'umuvandimwe ujya umbwira ati rwose umurimo w'Imana ugomba guterwa inkunga kuko uravuga tukumva ufite inyota. Nkavuga numva ni Yesu Kristo bikumvisha, ariko nta nyota mba mfite. Ariko Yesu Kristo nabikumvisha gutyo ugazaba afite icyo we wenyine yagamije gukora. Haleluya. Ariko njyewe n'ukuri reka nkubwire muvandimwe, ntangira gukora ijambo ntabwo ntekereza ko nzatungwa naryo. Oya, n'ukuri ubu ndi kuvuga ndavuga ni Nyagasani, mba ndicara ngafata agakombe k'amazi, namara kuruhuka gato nkirenza amazi, ariko nkavuga iryo jambo. Haleluya. Amen. Wumve, njye ndashaka ngo wumve Yezu gusa. Ndamwumva mu birenge, ndamwumva mu ngingo, ndamwumva mu mugongo, ndamwumva mu gatuza, ndamwumva mu mutwe ndetse no mu biganza. Haleluya. Naho ngaho umwumva mu mubiri wawe wose, umva Yezu. Kandi numara kumva Yezu, n'ukuri ujye umenya ngo nawe yakumvise. Haleluya. N'ukuri muvandire reka nkubwire, ntabwo menya ibanga, ariko reka nkukopeze. Umuvandimwe umwe mu minsi ishize yarambwiye ati ndareba ngasanga uyu murimo w'Imana ugomba guterwa inkunga. Arabitekereza ayibutera inkunga, ariko ibyakurikiyeho ntabwo nabikubwira. Barashima, amashimwe ni menshi, ariko si umwe. Hari n'uwatekereje ati wagwa telefone. Ewe Mana, mva Yesu Kristo we shimwa. Mva mugere imbere nkavuga nti ushimwe usingizwe Yezu, uririmbwe na bose n'abatakuzi, Yezu babeshwaho nawe. Haleluya. Umva reka nkubwire muvandi, ntabwo Yezu nukora mu mufuka ukavuga uti Yezu ndaguhaye, ntabwo uzigera umufuka we ntuzasigara kwa kundi ari ukuntu umuntu ajya gutanga kubera kugira ngo akwereke yuko atanze byose amaze yagakurayo n'umufuka akawushyira hanze. Yezu Kristo nujya kumuha ntabwo uzakurayo umufuka muvandi, twumvikane. Haleluya. Uwo mupfakazi w'Iserabuta yafashe agafu yari asigaranye, nuko agakorera umukozi w'Imana.
haleluya. Aramubwira ati nta kanari nsigaranye rwose, aka gafu niko kari gase. Eliya ati ngaho kankorere niri banza unkorereho. Ntabwo yavuze ngo aka niko nari mfite ngo ngo nasoni, ariko burya yaramugerageje. Buriya rero kugira ngo Imana iguhe nayo iba yakugerageje. Yari asigaranye agafu ari buze ngo kuvugaho rimwe nuko we n'umwana we mbese bikaba birarangiye. Noneho nawe ntiyamubwira ati buse kwari gake koko biragenda bita. Aramubwira ngo banza unkorereho akanje. Haleluya. Ariko umutima utanga, amena, utanga utitangiriye itama nawe urahabwa muvandi. Nuko afata kuri ka gafu akorera umukozi w'Imana. Haleluya. Umukozi w'Imana yamuhaye iki? Ntabwo yazanye imifuka, mva twumvikane. Ntabwo umukozi w'Imana yazanye imifuka ngo ayegeke ngo aho ngaho ngo inzu bayagure ngo nuko ngavuga ngo noneho ngo dore ngo stock. Yaravuze ati reka rero nkubwire, ifu nizigera ibura mukebo kawe kandi amavuta ntazigera gukamana, ndagiye. Niko byagenze. Haleluya. Atungwa. Amina. Haleluya. Twe turashaka kuba nibigega. Ngibona ne ko nta mufuka w'umuceri, reka nkubwire, tegereza Imana. Haleluya. Haleluya. Wakoreye Imana muvandimwe mwiza, wakoreye Imana. Haleluya. Ntabwo nitanazana umufuka w'umuceri n'uw'isukari n'ijerekani y'amavuta, humura. Haleluya. Haleluya. Hari ijambo. Haleluya. Aho wakoze ikiganza cy'Imana cyasigaye kihafasha, ariko wowe ceceka. Haleluya. Ikiganza cy'Imana cyahafashe. Haleluya. Ntihazigera huma, ntibibaho, ntabwo byakunda. Uwo mufuka wari wakuyemo ngo wereke Yezu ko burya wari umuhaye n'akari gasigaye mu ndiba y'umufuka, Yezu Kristo araza awusubizemo kandi awusubirishemo ikindi kintu kiremereye ndetse kurusha icyo wasohoyemo. Haleluya. Ibyo ngibyo ni ubuhamya rwose ngewe ndi kubutanga. Ntabwo Yezu Kristo mba namubwiye ni ndabivuga, ari n'igihe ambwira ngo ubivuge, nkavuga nayabasara. N'aba bantu rero urabizi, nimbibabwiye bagira ngo ndi gusaba tubivuge. Ubu rero Yezu Kristo, haleluya, ajyaza akabikora kandi ushibara akabivuga, ariko ni wowe wabivuze. Ngewe hari igihe ambwira ngo mbivuge, nkavuga nabyo navuga, ntibatazagira ngo ndi gusaba. Ni kandi izi audio ntabwo ari zo gusabiriza. Oya ntabwo ari zo gusaba. Ariko rero ndagira ngo nkubwire ngo muri zo hari abantu Imana igenda ikomangira, hari abantu Imana igenda ikora ku mutima. Kandi haleluya, nka wa mupfakazi w'Iserabuta, haleluya, isezerano niryo. Hari undi mugore nawe wakiriye Elisha n'umugaragu we. Arabareba ko bari abakozi b'Imana bagirira neza, barangije baricara. Elisha abaza umugaragu ati uyu muntu tumukorera iki? Kwatugiriye neza tumukorera iki? Umugaragu abwira Elisha ati uyu muntu ariko ngewe ndabona ko ni umuntu w'umukire, yari afite byinshi ariko nta mwana agira. Haleluya. Muvandimwe ushobora kuba ufite byose ariko hari icyo ubura. Umva, egera Yezu. Nuko rero haleluya, Elisha aramubwira ati ngiye kugusabira umwana. Umwana se niyamumusabiye akamubona. Haleluya. Umwana w'isezerano araje, ndetse igihe cyarageze wa mwana ararwara aranapfa. Wa mugore arirukanka ajya kureba Elisha ati ko ntigeze ngusaba umwana, ko nari nararekeye, ko wamunsabiye, ubu se akagahinda waneye n'akicya ko kugira ngo uyu mwana apfe koko. Elisha aravuga ati oya ntagapfe, oya ntagapfe. Yarongera aramuzura. Haleluya. Singe wahera iyo nkuru nuko byagenze. Amina. Ndagira ngo nkubwire ngo nukorera Imana nayo izagukorera, niwumvira Imana izakumvira kandi. Haleluya. Ufite amakanzu abiri agabane n'utayafite, n'ufite icyo kurya nawe agenza atyo. Abasoresha nabo bazaga kubatirisha kwibatirisha bakamubaza bati, abasoresha ubwo ni abantu bafite byose, mbese ni abantu b'abakire. Nabo rero barazaga, mwigisha dukora iki? Arabasubiza ati ntimugasoreshe ibirenze ibyategetswe. Haleluya. Mukizwe, mukiranuke mu kazi mukora. Abasirikare nabo baramubazaga bati twebwe se dukora iki? Arabasubiza ati ntimukagire uwo murenganya n'uwo mubeshyera, kandi munyurwe n'igihembo cyanyu. Ubwo rero ndagira ngo nkubwire muvandimwe, ijuru riraharanirwa. Yohani Batista nicyo yabwiraga aba bavandimwe bose. Ubwo rero tumaze kubyumva muri Bibiliya, reka twumve rero nuko Bikira Mariya yabitubwiye muri ibi bisobanuro yaduhaye.
nimwigane intambwe ya shobuja, mwigane ingendo ye, maze murebe ko ijuru mutazabigabirwa ku buntu. Mushime Imana yabatoye kandi ikabatonesha. Bana banjye, ntabwo muri abantu basanzwe, ndabibabwiye, kuko mwagiriwe ubuntu bwo gusobanurirwa rozari nkayibasobanurira ku giti cyanjye. Koko ijuru ryarantoye ngo mbe umubyeyi w'Imana, nyamara nari umuntu maze Imana irantora, irantonesha, ingira umubyeyi w'ijuru n'isi, ingabira kubyara jambo. Nawe rero ishima unezerwe kuko Imana yagutoye muri gahunda yayo. Haleluya. Ushobora kuba uri kumva izi audio ukavuga ngo ni ibisanzwe. Ntabwo ari ibisanzwe muvandimwe, ntabwo ari ibisanzwe, ntabwo ari ibisanzwe. Oya, si ibisanzwe. Ibi twabisobanuriwe na Bikira Mariya, we wenyine niwe waje aricarana natwe arabitwibwira. Ubwo urumva ari ibisanzwe? Nuko rero Bikira Mariya akatubwira, nawe rero ishima unezerwe kuko Imana yagutoye muri gahunda ya kuva isi ikiremwa, wari mu mugambi w'Imana. Ntiwari ubizi, ariko ijuru ryari ryarabiguteguriye gutyo. Ishime kandi unezerwe kuko ijuru ryagutoye. Haleluya. Ushobora kuba wavugaga ngo ariko se ngo ubundi ngo none se ngo ritantoye, witekereza ko uri uw'agaciro, mbese burya ritagutoye ryaba rihombye. Reka nkubwire rero, ni ubuntu wagiriwe, kandi ujye ushima kuri ubwo buntu Imana yakugiriye. Dukomeze dusome. Uyu munsi hari abantu benshi basenga, hari abantu benshi bakubanjirije ndetse bavuga rozari nyinshi, nyamara ntibatoranijwe ngo babwirwe nk'ibyo ubwirwa. Niyo mpamvu nkubwira ngo urahirwa uyu munsi kuba uri umugore wamamaza izuka rya Kristo, cyangwa se ushaka kuba we. Umugore wamamaza izuka rya Kristo, wibuke ko ari ya groupe twari turimo dusobanurirwa ibi ngibi. Nawe rero uyu munsi ubu ngubu wabaye uwahiriwe, urahirwa. Hanyuma akavuga ngo mushire amanga kandi mushire ubwoba, kuko umugambi w'Imana nta kiwuhindura kandi nta kiwusubiza inyuma. Wowe ibiri imbere ntubizi, ariko gahunda y'ijuru ni ndende. Haleluya. Si ndende se koko? Icyo gihe yadusobanuraga twari abantu bageze nko kuri 50, ariko uyu munsi urubuga ngewe mfite, ari n'abandi barimo kumbwira bo bagenda boherereza. Hari n'ukuntu ngira gutya, n'ejo natinze kohereza audio, ariko nasanze abantu benshi mwabuze ngo ngewe, ukavuga ngo ngewe ngo yego nanjye mbafite inyota, ngo ariko ikibazo ni n'abandi bantu baba bategereje ko nzibona nanjye nkaziba. Nukuvuga ngo wowe uri igiti cyashibutseho ibindi biti. Haleluya. Mbese uyu mugambi si muremure koko? Ubu se ubona nzi ko tuzahura muvandimwe, nzi ko tuzamenyana, ariko uyu mugabo ko aduhatse neza mwaretse tukamupfukamira koko. Haleluya. Amina. Haleluya. Hari igihe kizagera reka njye nkubwira undeba muvandimwe, maze nko dupfukama hasi, ariko ibipfukamiro aya mavi yacu se kwa hinahina twayahinnye tukayashyira imbere ya Yezu Kristo, tukavuga tuti icyubahiro ikuzo n'ubutware n'ibyawe. Haleluya. Uko ibihe bizahora bisimburana iteka. Amen. Niyo mpamvu nemeye kugusobanura byose ntacyo nsize, kugira ngo utagira ikiyoberwa. Byose byari bihari, warabigenewe, muri abagenerwa murage. Haleluya. Umva iryo jambo, iryo jambo riraryoshye, uri umugenerwa murage muvandi. None watekereza ukuntu wirwa uri kurira ngo ngewe rega ngo ndindushyi kandi nyamaruru mugenerwa murage. Haleluya. Uri umugenerwa murage. Umugenerwa murage rero ni ukuvuga ngo héritier. Umugenerwa murage. Haleluya. Ntabwo ari ikibyarirano. Iyo umuntu atari umwana wo mu rugo bamwita ikibyarirano, ariko iyo ari umwana w'ababyeyi bamwita umugenerwa murage, umwana w'isezerano, umwana uzaragwa ibyase. Haleluya. Uri umugenerwa murage. Warangiza ukaba uri kurira ngo reka ngo ngewe ngo ndwaye umusonga. Umva, reka nkubwire, umugenerwa murage. Haleluya. Iyo misongo ugiye ibwira uti ndi umugenerwa murage, ako kaga nikaza ukabwira uti ndi umugenerwa murage. Haleluya. Ndi umugenerwa murage. Niyo mpamvu muhugurwa kuri buri cyose ngo mutazagenda nk'injiji, kandi byose bihari. Haleluya. Nta nzara
kwa data. Hari umuvandimwe ejo bundi wambwiraga ngo yo ngo ese ngo ko ejo ngo ko yatinze se ngo ahubwo ngo hari uwandiriye ibyanjye. Ndamubwira ni humura, ibyawe birahari kandi ntawe ushobora kubirya naho byaribwa. Buri wese arya ibye, buri wese afite isahani ye kwa data ushobora byose. Data yewe erega ibiryo ngo arabifite. Yaravuze ati ibyo kurya bye birahari, ahubwo abo kurya nibo ntabo. None rero ubwo witabye muvandimwe, nushaka nakubwira iki, ukwega igifu uzarya naho batanu, kuko abo kurya bo ntabo. Ibiryo bye birahari ariko abo kurya ntabo. Haleluya. Ngwino rero wirire. Ibi byabikiwe kugira ngo muzabihabwe, maze namwe ntibibabere ibyo gufata ngo mubike mushyire mu masaho yanyu, ahubwo mujye muhereza abandi nabo bajijuke. Ninkubwira ngo uyu munsi muhagurukire kandi mushishikarize abandi gukunda ijuru no kwifuza kuzajya mu ijuru, ujye uzirikana ko ari ukubera ko ntacyo ntaguhishuriye kuri ryo. Haleluya. Byakumarira iki warakoreye Imana, waravuze rozari nyinshi, warumvise misa buri munsi, warahawe Yezu Kristo buri munsi, maze warangiza ukabura ijuru? Ese waba warahihibikaniraga iki muvandi? Waba warakoreye iki? Mbe mwana wa nkubaze koko, waba wararuhiye iki? Niyo mpamvu nkubwiye ngo mushishikarire gutungana, mushishikarire kureka ibidatunganye cyangwa ibibatanya n'Imana, mushishikarire gusenga, umutima wanyu urangamira ijuru, mugire inyota yo kuzajya mu ijuru. Gushishikarira gukora ikintu ni ukugira imbaraga, kugira umwete wo kugikora. Haleluya. Umugisha usoza rero, ubwo ni ukuvuga ngo amaze kutubwira ko tugomba kwifuza kuzajya mu ijuru n'agaciro k'ijuru n'akamaro karyo, yaduhaye umugisha usoza. Kandi ubwo nawe umugisha urawuhawe muvandimwe, nugira ngo yawuhawe ab'icyo gihe, kuko yavuze ati muzabwire n'abandi. Ubwo nawe rero wabwiwe, uri muri aba rero bagiye guhabwa umugisha usoza iri yibukiro. Ibyifuzo byanyu nabyakiriye byose, nta na kimwe gisigaye inyuma. Byose nabyakiriye kandi nabihereje. Haleluya. Mwizere ko icyo munsaba cyose ngikora, kuko muri abana banyizihiye. Haleluya. Nanjye se ko icyo mbasabye mugikora, ni kuki ntakora icyo munsabye? Ariko se koko niba Bikira Mariya yavuze ati muvuge rozari tugahita ako kanya tujya ku mavi, kuki watakora icyo tumusabye? Haleluya. Suri kubyumva muvandimwe? Umubyeyi wese anezezwa n'umwana umwumvira, kabone niyo gutunganya ibyo asabwa gukora byamugora. Mba naje kubana namwe kugira ngo mbafashe gusenga, mbafashe gusingiza Imana nk'uko mubivuga. Ngo mubyeyi w'Imana n'uwacu, ngwino usingiza Imana mu kigwi cyacu. Iryo ni isengesho dukunda kuvuga riherekeza rozari. Nanjye ndabibakorera. Haleluya. None twabivuga mubyeyi w'Imana n'uwacu agaceceka. Mubyeyi w'Imana n'uwacu tubikura hehe? Ku musaraba. Munsi y'umusaraba siho yarahagaze ubwo Yezu yamuduhaga avuga ati dore nyoko. Ubwo rero yabaye uwacu. Ariko kandi ko ari umubyeyi w'Imana ntibishidikanywa kuko yabyaye Yezu. Ndumva rero aho ngaho turi kugenda tuhumvikana pe. Erega ibintu tuvuga kuri Bikira Mariya ntago ari ibipapirano, n'ukuri biriho pe. Niyo mudapfukamye musenga, njyewe mba mfukamye nsenga, kuko nta wundi murimo mfite wo gukora, nta bikimboshye. Ikinshishikaje ni ugukiza. Wowe uba uri mu mirimo myinshi, ureba abana, ureba iby'urugo, uhugiye mu by'isi, ariko jye isi sinyiriho, natashye ijuru. Niyo mpamvu umwanya wakabaye usenga ntubishobore kubera rwaserera ya byinshi bikuboshye, njyewe mba mfukamye nsenga ngusengera, kuko ngukunda kandi n'abatabisaba ndabibakorera. Mwebwe mumbwira ngo mubyeyi w'Imana n'uwacu, ngwino usingiza Imana mu kigwi cyacu, ndagira ngo mbabwire ngo ako gasengesho mwita kagufi karanyura cyane, mujye mukambwira kenshi. Ako gasengesho rero dukunda kukavuga iyo turi muri rozari.
muhumure abafite ubwoba ni muhumure, ndi umubyeyi umara intimba abayifite. Muhumure abihebye bafite ingo zibagoye, muhumure abafite abana babajujubije, muhumure ndi kumwe namwe, ingo zanyu ndazirinze, kandi mwese natashye iwanyu ubutahatirimuka. Ninjye ukurerera, na bya bindi utabasha gukora by'urugo jyewe ndabigukorera. Mbona ko muba muri rwinshi, amasaha muba mu ngo zanyu ni make, ariko mba mpari iyo wagiye mba ndi ku rugo. Haleluya. Uri kumva muvandimwe? Ntuvuge ngo yukoze ngo ngiye ko ndi muremure cyangwa ngo ndi mugufi, ngo ngiye ko ntasenga cyane. Umva Bikira Mariya icyakubwipfa kuba umukunda gusa iyo watirimutse wasigara ku rugo akurindiye. None se nukubera iki ujya kumva ngo inkongi zatwitse ahandi ngo iwawe ntacyo habaye? Nukubera iki? Nukubera Bikira Mariya. Erega reka mbabwire bavandimwe, dufite ibintu byinshi cyane bishobora gutuma dushira. Iyi miriro yensitaye mu nzu zacu ni umuriro nyine. Kuki se bitagira kugira ngo bigire ku rusirikwi ugiye kumva wumve ngo inzu yawe irahiye? Ntabwo bishoboka se. Mubyeyi w'Imana rero aba yasigaye ku rugo, ibyo byose abakomeza kubishyira ku murongo, nuko twe tukavuga ngo niko bigomba kugenda. Umwaka ugashira undi ukaza ukumva ko ari uko bigomba kugenda. Ko Bikira Mariya aragwishurira kubwa ati burya uragendanye ngasigara ku rugo. Imihibikano ubamo ndayizi, burya ntakubaye hafi nta na kimwe wasohoza, ubisohoza kubera ko mba ndi hafi yawe. Hari umuvandimwe mu minsi ishize twaganira arambwira ati ubu kugira ngo mbashe kugira uko mbaho bisaba ko nkora utuzi nka 2 cyangwa 3, akava kuri kamwe ajya ku kandi. Iyo mihibikano rero no kugira ngo uzayibonemo akanya ko kuvuga rozari biraruhije. Ariko rero muvandimwe, nawe ndakubwiye, uri kubyumva muvandimwe, wowe wambwiye gutyo n'abandi ibyo mwagiye mumbwira, mva Bikira Mariya cyakubwiye. Iwanyu niho mba, ninjye ukurerera, na bya bindi utabasha gukora by'urugo genda bigukorera. Mbona ko muba muri rwinshi, amasaha muba mu ngo zanyu ni make, ariko mba mpari iyo wagiye mba ndi ku rugo. Haleluya. Kera rero ababyeyi bakishoboye, uretse ko ubu ngubu nyine shuguri zaje, none imihibikano y'isi yageze ku babyeyi no ku bana. Kera mama yazaga gusura umwana we, ugasanga mama niwe usigaye ku rugo agasigarana n'umwana cyangwa n'abana. Wa mubyeyi nawe akagenda yishimye avuga ati mu rugo hari umuntu mukuru uhari. Haleluya. Twebwe rero mama wacu ni Bikira Mariya, turatirimuka agasigara ku rugo. Ushobora kwibaza ute se ko ngewe nasize urugo rwanjye ngasanga abajura bahateye rwose bahabomboye, buze Bikira Mariya yari yasinziriye? Aho ngaho rero reka nkubwire, nujya kubimubaza akakubwira ati nabo n'abana ba Aburahamu nabo hari icyabagenzaga, ariko ujye wemera ko hari n'umuti uburi wawe, nabo bana ba Aburahamu bagomba gukira. Hari igihe kwiba iwawe aricyo gituma bakira burundu, nyamara koko birashoboka. Reka rero nguhe ubuhamya bujyanye n'icyo ngicyo nkubwira. Umuntu umwe ngo yagiye kuvuga ijambo ry'Imana, arabwiriza abantu barishima, ariko hakaba muri abo yabwirizaga harimo ibisambo 2, mbese byari byarajujubije abantu. Ariko bikaba byari byavuze biti kugira ngo tumutere nuko tugomba kuza gutahana nawe, kugira ngo tuze kubona uko mbese tumwibe ndetse nibiba ngombwa tunamwice. Baheshya ngo akorera Imana se reka tuze kumwereka ko iyo Mana ibeshya. Nuko baragenda nyine bigira abantu rwose bari mu gakiza. Mukozi w'Imana ati rwose ati twakira aba bantu. Nuko abo bantu baramubwira batariko nubwo twaje gusenga bwose twaturutse ahantu kure, nta hantu dufite tuza gucumbika, turashaka ngo tuze gucumbika iwawe. Umukozi w'Imana ati ibyo nabyo, ati nimuze. Arabajyana. Umugore ari umupasiteri abwira madamu ati sasira aba bantu rwose baryame, mu bagaburire neza, bakarabe, baturutse ahantu kure baranananiwe rwose, bakarabe, basige n'amavuta, baryame neza baruhuke, nuko bazakomeza urugendo bukeye. Nuko babakira neza. Kumbe uko bakiraga gutya neza, bakiraga ibisambo nabyo ntibive kwizima, biti mu bidukorere turabamara. Nuko babaha amavuta rwose, babaha ibiryo bararya, bamaze kurya bajya kuryama. Rero barasinzira koko, barasinzira. Nuko bwaje gucya mu gitondo, pasiteri aza kubakomangira ati mbese abantu b'Imana mwaramutse, mwabonye Imana yugurura bya bisambo gusa ko bwakeye tudakoze wa mugambi wacu. Nuko baravuga bati yewe
bati tumaze kubona ko ya Mana dusumbije imbaraga. Ntibageze bagapfukama imbere ya pasiteri bati dusengera kuko tuje kwihana. Bo nibwo bamubwiraga imigambi bari bazanye aho hantu. Imana yo mu ijuru yabateye gusinzira ibitotsi byo kudakanguka kugera bukeye mu gitondo ntibigeze bamenya ko bagomba kwiba. Ntibakirijwe aho ngaho se. Ntibakijijwe nuko babonye ko urwo rugo rurimo marayika urinze urwo rugo. Rero birashoboka ko Bikira Mariya yakwemera ko nabo bene ngango binjira kugira ngo nabo bakirizwe aho ngaho. Ntibari binjiye abareba ariko yarazi icyari bukore. Haleluya, amena. Abana mbaha umugisha mu bibagose byose, n'abazakora ibizamini muhumure ndahari kandi ntacyo muzamburana. Ubwo abazakora ibizamini icyo gihe abiduye umugisha, kandi koko icyo gihe bari bahari kandi abana bacu baratsinze. Abana banyu n'abanjye, uko muri abanjye n'ibyawe byose ni ibyanjye, kandi ndagira ngo nkubwire ko mbakunda kurusha wowe uko bakunda. Abo bana nyine, abo bana ufite mbese mbitayeho cyane, ndabigisha, nyamara ntabwo wowe ubimenya. Mba ndi kumwe nabo mbasobanurira, ntabwo umbona kuko ntumbonesha amaso yawe, ariko mba ndi kumwe nabo. Haleluya. Ibi rero Bikira Mariya ngiye yabinsobanuriye neza, kandi umva narabivuze mu buhamya. Hari n'umuvandimwe ahubwo ntaribagirwa, ari umuvandimwe ambwata ubwo buhamya rwose bwawe turabukeneye, nzabuvuga humura. Reka rero ngubu ubundi buhamya, hari ubuhamya bwinshi cyane bw'ubuzima tugenda duhuramo na Bikira Mariya. Igihe kimwe rero mpangayikira abana banjye ko mfite abana batoya. Yesu akambwira ati haguruka ujye kumvugira nawe gusa ubu ngubu kuko n'ubu ndagenda ukumva nyine kwa kundi uvuga uti se ndagenda mu rugo bigende bite, mbese ukumva utagenda. Araza arambwira ati ariko ubwo ngubwo uru rugo nirwo rugangayikije, ubu se ndushenye, mbese tuvuge rukaba rutakiriwe, ubwo se ntiwankorera? Ujye unkorera rero ukibishoboye. Ntiye n'abana se Nyagasani Yezu urabona ati abana sabawe. Haleluya. Wowe uri umurezi, amina, wabaye igikoresho kugira ngo babe ariko abana sabawe. Muvandimwe ndagira ngo ngukure kwizima. Kwa kundi mujye vuga wabana banjye, we abana banjye. Yaraje arambwira ati nta numwe wawe urimo, abana n'abanjye, ninjye wabaguhaye n'ikimenyimenyi, ntabwo uzigiye bazapfira. Hari icyo uzi wowe kwari abawe se kuki utabagenera? Uravuga uti reka mbagenera amashuri meza, ko sura yabaha uzi ko bazayarangiza. Hari aho wasinye hakwereka ko bazayarangiza, ariko Yezu arabizi igihe bavukiye arakizi, n'igihe bazagendera arakizi. Abana rero menya ko uri umurezi wabo, uri umureberezi, kandi ni byiza, ariko si wowe, ntabwo ari wowe nyirabo, kuko niyo nyir'umuringaje, niko mu Kinyarwanda tuvuga ngo utega akaboko. Iyo Yezu Kristo yicaye mu ijuru akavuga ati muri aba bana ndashakamo umwe, araza akamutwara kandi ntacyo warenzaho. Muvandimwe ubyumve, twebwe turi abarezi b'abana, tugomba no kubihagararamo neza. Ntabwo tugomba kuvuga ngo iyi ngubwo noneho ngo umuntu nabareke, oya, bikore nk'inshingano nk'uko Bibiliya ibivuga, ariko utabyihambiriyeho kuko uzi neza yuko hari igihe kizagera abana, ndetse hari n'igihe ubarera gutyo wabitangiye bamara gukura ntibakumve. Umwe agaca undi agacari undi agacari, ukabona rwose usigaye wenyine. Wanababwira uti bana banjye batari ko uragira ngo tugire dute, natwe turi mu zacu, ntiwumva. Muvandimwe rero ndagira ngo nkubwire ngo aba bana ni intizanyo Imana yaduhaye, nk'uko natwe yaduhaye ubuzima. Ni ukuri ugize ibyago ukagira gutyo ukabaterurwamo, burya babaho. Kimwe nuko bashobora guterurwa bakagenda utabigizemo uruhare, utabizi, Imana itanabikugishijeho inama, kuko ari abayo. Haleluya. Muvandimwe ibyo ngibyo ubyumve. Bikira Mariya akakubwira rero ngo ndabarinzi, kandi koko arabarinzi, arabarinze pe. Ndabarinze ibyawe byose, humura ndabizi, kandi ntacyo uzamburana, ntacyo uzamburana. Icyo uzatanga nzagukubira kenshi. Haleluya. Hari abantu bakora mu mufuka bakavuga ngo ingo ntanze ngo utwari kuntunga, ariko burya si utwari kugutunga, ni utwa Yezu, kuko hari umuntu uri bwasame kurya kubera ko wewe wigomwe ibiryo. Haleluya. Ibyo nongeye kubisubiramo. Abarwayi barembye musabira amasengesho, muhumure ndabakiza, kandi mubahumurize, mubegere, kuko bakeneye abasenga koko by'ukuri, bakeneye abababa hafi. Nawe iyo ubabaye ukenera uguhumuriza, ukenera ukuba hafi,
ntabwo wifuza kwigunga no kuba uri wenyine. Nimuhaguruke rero tuzajyana, ntabwo nzasigara, nzabana namwe kandi nabo ndi kumwe nabo abarwayi. Ko hari hateganyijwe umunsi wo gusengera abarwayi, avuga ati nimujya kureba abo barwayi namwe nge tuzajyana. Ariko nimuze mubasange, mugende amahoro, mukomeze mwishime, kuko ubu iyi shapure mugezeho ari iyanyu. Ishapure muriho ubu ngubu ni iy'izuka. Niyo mpamvu mbabwira ngo muyibemo kandi mwishimye, muyivuge ibavuye ku mutima, mureke kudondobekanya amagambo. Kudondobekanya amagambo ni ukuvuga ibigambo gusa udatekereza kukivuga. Mureke kudondobekanya amagambo rero, ahubwo muyivuge muzirikana ku cyo muvuga. Mbahaye umugisha. Haleluya. Nuko abaduhaye umugisha. Muri make rero, iri yibukiro rifite ububasha bwo kuvura indwara zikomeye. Ubwo ndi gusoma ntugire ngo nibyo ndi kuvuga. Muri make rero, iri yibukiro rifite ububasha bwo kuvura indwara zikomeye, guhumuriza, kuruhura abarushye, gufasha ababyeyi kurera abana gikristu, gutabarwa na Bikira Mariya, kumvwa mu masengesho dukora. Ibyo byose bikubiye mu mwanzuro waryo twahawe n'umubyeyi wacu Bikira Mariya. Muvandimwe rero, wabyumvise, ufite abarwayi, ufite urugo, ufite bya bindi byose, ariko Bikira Mariya bikurura ubizane bimwereke. Kandi nzi ko hari byinshi biri kugenda bikoreka, nawe urabizi. Uyu munsi rero tubaye dushoje ikivi cy'uyu munsi, tugishoreje ahangaha. Nkubwira ngo komera, ijuru rirakuzi, uri mu mugambi w'Imana kuko uri umugenerwamurage. Amavi yawe rero najye ku butaka. Dusingize Imana, dusingize Yezu igitambo cy'abantu. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe.